sosi ibiya gani bihunga ngo byiduhetse gahora nishya reka tukurate tukuvuge ibiwe ngo utubumbiye hamwe twese abanyarwanda uko watubyaye rerwa sugira singizwe iteka horana imana murage mwiza ibyo tugukesha ntibishyikirwa umuco dusangiye uraturanga ururimi rwacu rukaduhuza ubwenge umutima amaboko yacu nibigukungaze bikwiye ugutera imbere ubutitsa abakurambere b'intwari bitanze batizigama baraguhanga uva mu bukombe utsinda ubukoroni na mpatsi bihugu yayogoje afurika yose none baganje mu bwigenge tukomeye nk'uko turi twese komeza imihigo rwanda dukunda duhagurukiye kukwitangira ngo amahoro asabe mu mbago utuye wishyire wizane muri byose urangwe n'ishyaka utere imbere uhamye umubano n'amahanga yose maze ijabo ryawe riguhe ijambo.